Hello guys, muri ino video tugiye kuba twarebera hamwe ukuntu ushobora kubikuza amafaranga ufite kuri PayPal, uyashyira kuri Mobile Money cyangwa se uyashyira kuri Binance, uburyo bwose waba uyashakamo. So rero hari abantu benshi bazi uburyo bafungura PayPal, gusa batazi uburyo uyabikuzaho amafaranga waba washyizeho, ndetse hari n'abandi batazi ukuntu ukuntu ufungura PayPal. So abo ngabo nabakoreye video ushobora kuza muri link iri muri description ukaba wareba iyo video ikaba yagufasha ukuntu ufungura PayPal. So guys rero ino PayPal ufungura ni PayPal ikora neza, ni PayPal ushobora kuba washyiraho amafaranga bayakohereje cyangwa se wowe ukayohereza, ukaba wanabikuza kuko ngiye no kubereka ukuntu ubikuza ayo mafaranga. So nk'uko murimo kubibona PayPal yanjye ni PayPal nafunguye, nawe uraza kuyifungura niba ubishaka. Ni ukuvuga abantu benshi bazi ko PayPal idakora mu Rwanda. Iyo usacinze ku mbuga bakubwira ko PayPal ku muntu uri mu Rwanda atabasha koherezwa amafaranga. So ariko murabona ko nyine PayPal yanjye woherezwa amafaranga. So nibyo koko mu buryo buri official cyangwa se uburyo bwa PayPal bwemewe cyane n'amategeko ya PayPal, ntabwo ushobora kuba wakoherezwa amafaranga. So ni nk'uko kuri YouTube abantu batemerewe kuba aba content creator batemerewe kuba bakakira amafaranga mu buryo bwemewe, nyine ntabwo YouTube iremera abanyarwanda ko baraninga ama ad ku mavideo yabo ku ba viewers bo mu Rwanda. So ibyo rero ntabwo bikuraho ko abanyarwanda bahembwa na YouTube nk'ibisanzwe. So rero ni nk'uko PayPal nayo uburyo uyifunguramo nibwo bukwereka niba PayPal yawe izabasha kuba yakakira amafaranga ukaba wayikoresha bisanzwe muri business yawe mu buryo buri personal, ukaba wayikoresha ukakira amafaranga ku bantu bose mu bihugu byose baba baturukamo ukanayabikuza. So rero iyo video uraza gusanga muri description ikwereka ukuntu ufungura PayPal ikora neza mu Rwanda. So nk'uko murimo kubibona rero account yanjye hariho ama USDT cyangwa se amadolari 41, ngiye kuba nabereka ukuntu uyakuraho. So nk'uko uri kubona account yanjye ikora ama transaction menshi, amafaranga avuye ahantu hatandukanye. Account yanjye byose irabikora, nk'uko urimo kubibona nyine mbasha kuba nakakira amafaranga kuri PayPal. nk'uko urimo kubibona aha ngaha h'icyatsi ni amafaranga mba nakiriye, ndetse urabona ko nyine aturuka ahantu hatandukanye. So ngiye kuba nabereka rero ukuntu ushobora nawe kuba wabikora ukaba wakura amafaranga kuri PayPal. Nuza kureba iyo video ikwereka ukuntu ufungura PayPal, nino iraza kuba ari ngombwa. Ushobora no kuba ubizi cyangwa se ufite PayPal yawe, ngiye kuba nakwereka ukuntu ubigenza. Gusa nyine niba ufite PayPal umenye neza niba ari PayPal ikora neza. So aha ngaha ndi ni muri porogaramu ya PayPal na application ya PayPal narayidownloadinze, nawe ushobora kuyidownloadinga. Wenda ushobora kuba urimo gukoresha PayPal yo kuri website, gusa ushobora no kuza kudownloadinga PayPal. Gusa ntabwo wayidownloadinga uciye kuri Play Store kubera ko bitakunda, ntabwo byakunda ku muntu uri mu Rwanda cyeka udownloadinze PayPal business. So kubikuza amafaranga rero reka abe ari byo tujyaho, ndeke kubasobanurira ibintu byinshi. Nzagenda mbibereka amavideo atandukanye nzagenda nkora ajyanye na PayPal. Kubikuza amafaranga dukoresha uburyo bwitwa P2P. So ni program dukoresha yitwa Airteam. Wenda reka nyibereke ni iyi ngiyi, uraza gusanga link yayo muri description ube wakiyandikisha, ndetse urasangamo na link ikwereka uburyo ufungura account muri Airteam. So reka nyikoreho nyifungure, ngiye mfitemo account, nawe uraza gufunguramo account kugira ngo ube wayikoresha. So bansabye gushyiramo fingerprint, ndayishyiramo. Urabona ko Airteam yanjye ubu ngubu nta n'amafaranga ariho, hariho 0.15 by'idolari. So aha ngaha icyiza kino program ihita ikwerekana balance yawe mu mafaranga mu Rwanda. Urabona ko balance barimo kuyinyereka aha ngaha. So nk'uko urimo kubona nayo Airteam nkora transaction nyinshi, ni program nkoresha mu buzima busanzwe kuko niyo nkoresha amafaranga yose nkuye kuri PayPal nyakira aha ngaha. Urabona ko nakira amafaranga menshi kuri Airteam. Urebye aha ngaha zino transaction zose ziri completed, ni amafaranga menshi mba nagiye nkuraho. Nk'uko urimo kubibona ni program nkoresheje igihe kinini cyane ngenda nyikoresha mu buryo bwo kubikuzaho amafaranga nyashyiraho ibintu byose nkoresha ino program. Niyo mpamvu ngiye kwereka uburyo ikoresha. Icyiza kino program igufasha kuba wakura amafaranga kuri PayPal ukayashyira kuri Mobile Money cyangwa se kuri Binance
cyangwa se ukayohereza kuri banki. Ukora icyo ushaka amafaranga mu gihe ari kuri ino porogaramu yitwa AirTM. So rero iyo ushaka gushyira amafaranga mu gihe ufite akawunti iri verifayidi, bazagusaba kuverifayinga akawunti. Ibyo byose nzabereka muri video yerekana ukuntu ufungura ino AirTM akawunti. So rero uraza ugakora aha ngaha kuri adi mu gihe ushaka kuba wabikuza amafaranga ufite kuri PayPal. Noneho iyo ukoze kuri adi bakwereka option zitandukanye ushobora kuba wakoresha ukura amafaranga kuri PayPal uyadinga aha ngaha kuri AirTM. Ni ukuvuga ngo step dukoresha mu gihe tugiye kuba twakura amafaranga kuri PayPal, dukoresha uburyo bwa P2P cyangwa se tugakoresha uburyo bwa Virtual Bank, US Virtual Bank, kubera ko ino porogaramu nayo iguha bank ya US nk'uko urimo kubona aha ngaha mfiteho akawunti yo muri USA. Ibyo ngibyo nabyo nzagenda mbibereka. Gusa iyo ukoze kuri adi uhita ugera aha ngaha. Aha ngaha rero mu gihe udafiteho uburyo bwa payment method, ushobora kuza ugakora aha ngaha kuri search ukaba wakadingaho payment method. Gusa aha ngaha urabona ko mfiteho uburyo bwa PayPal, more than $15, mfitemo USDC. Ubu ngubu nibwo nkunda gukoresha nshyira amafaranga kuri Binance kubera ko ntabwo gucaginga, it's almost zero charge. Nkakoresha na Wise, gusa yo ntabwo njya nyikoresha cyane. Ubundi buryo wenda nashyiramo, iyo ukoze aha ngaha kuri search payment method uhita ugera aha ngaha bakakwereka uburyo ushobora kuba ushaka kuba wakakiramo amafaranga cyangwa se kuba washyiraho amafaranga ukoresheje. Nk'urugero ushobora kwadingaho MTN ugasacinga, uhita ubona MTN zitandukanye, cyangwa se kugira ngo ubone neza usacingaho MTN Rwanda kugira ngo ubone mobile money yo mu Rwanda ukaba wayikoresha. Nk'uko urimo kubona aha ngaha hariho MTN, ushobora no kuba washyira amafaranga kuri AirTM ukoresheje MTN cyangwa se ukayakuraho ukoresheje MTN. So ngiye gukoresha PayPal. Uraza usacinga aha ngaha muri search usacingemo PayPal. Noneho bitewe n'amafaranga ushaka kubikuza umubare wayo uraza guhitamo. Nk'urugero mu gihe ushaka kuba wabikuza amafaranga ari hejuru y'amadolari 15, uraza ugakora aha ngaha PayPal more than $15 US, cyangwa se mu gihe ushaka kubikuza amafaranga ari munsi y'amadolari 15 ugakora aha ngaha PayPal balance 15 or less. So ngiye gukora aha ngaha kuri PayPal more than $15 kubera ko ngiye kubikuza ari ama USD 41 mwabonye. So ndakora aha ngaha rero, noneho bahita bansaba gushyiramo amafaranga yangiye kubikuzaho 40. So babonye ko hariho 41, kangureho 40. So aha ngaha rero bahita bakwereka option ebyiri ushobora kuba wabikuzamo ukoresheje. So aha ngaha rero harimo option ya mbere yitwa P2P, harimo na US virtual account. So ubuno buryo mbukoresheje igihe kinini, ndetse nagerageje gushyiramo US virtual account bansaba ibintu byinshi byo kuverifyinga mpita mbyihorera. Gusa ubu ngubu nkoresha ubu ngubu bwa P2P. Gusa ikibi cy'ubu buryo bwa P2P bagucaginga amafaranga ari hejuru, burihuta, ntabwo butinda nk'ubu ngubu bwa US virtual account. Ubu ngubu ni ubwo gukoresha banki yo muri Amerika, kubera ko ino porogaramu iyo ugiyemo ushobora kuapurayinga bakaguha virtual account yo muri Amerika. Ushobora no guha undi muntu utuye muri Amerika akaba yakohereza amafaranga aciye kuri iyo banki, amafaranga ahita akugeraho. Aha ngaha rero tugiye gukoresha uburyo bwa P2P. Uburyo bwa P2P rero ni uburyo abantu bakoresha Binance mu kubikuza amafaranga cyangwa se kuyashyiraho. Ndakeka ko babuzi kuko mu Rwanda nibwo buryo dukoresha kuri Binance kugira ngo dushyire amafaranga tunayakureho. So rero nibwo buryo ukoresha. Aha ngaha baguhuza n'umu agent wabo akaguha amafaranga, bikomfirima ko wayakiriye, amafaranga agahita amugeraho mu gihe amaze kuyamwohereza kuri PayPal. So ibi ngibi nabyo ngiye kubibereka. Reka dukoreshe ubuno buryo bwa P2P, ndetse nidukoresha nimara kumenya uburyo na settinga bwa US virtual account nabwo nzabereka. Gusa ubu bwa P2P bagucaginga amafaranga ari hejuru cyane, kubera ko ngiye kwikuza 40, ariko urabona ko angeraho ari 33. Bahise bancaginga ama USD 7 aka kanya mu kubikuza ama USD 40. Urumva ko ari uburyo buri complex, cyangwa se ni uburyo buri easy, gusa bagucaginga amafaranga ari hejuru. So rero ngiye kuba nakoresha ubu ngubu, ariko urabona ko nyine bwo buba bwihuta, butwara iminota 13 cyangwa se bugatwara igihe gitoya.
ariko ubu ngubu bundi bwo bwa US byibuze butwara hagati y'iminsi 2 n'itatu kugira ngo amafaranga akugereho. Gusa buri cheapest kubera ko mbikuje ama USD 40 bancaginga 0.7, 0.7 n'amafaranga ari hasi cyane ugereranyije n'amadolari 7. Urumva ko ubu ngubu gucaginga amafaranga ari hasi cyane. So tugiye gukora kuri ubu ngubu bwa P2P, noneho duhite dukora kuri continue kugira ngo aribwo dukoresha. Aha ngaha baduhitishamo gukoresha PayPal more than 15 n'ubundi niyo twahisemo. Noneho aha ngaha we bazagusaba gushyiramo email ukoresha kuri PayPal. So rero aha ngaha ngiye nayishyizemo ni iyi ngiyi, ngiye gukora kuri continue kugira ngo nkomeze. N'aha ngaha rero uraza guhita ukora submit request kugira ngo bagushakire umu agent ugufasha mu kuba wakora iyo transaction, uba wakora amafaranga kuri PayPal ukayashyira kuri mobile money. So nk'uko urimo kubibona rero baduhaye igihe baba baduhuje n'umu agent. So nk'uko urabona ko birimo gutwara, baduhaye amasaha 3 kuba baduhuje n'umu agent. Mu gihe bidakunze amasaha 3 ino order ihita yifunga. So rero urindira umu agent, ni umuntu baguhuza nawe ushaka kuba yagufasha nyine mu kuba wakura amafaranga kuri PayPal. Iyo yemeye, iyo akoze accept uhita ubibona. Ndaza kuba nabereka, ngiye kuba narinda rero ndebe ko umu agent aza. So hari igihe rero aba agent baba bari busy cyangwa se batari active ku buryo bitwara igihe kinini kurenza icyo bisanzwe bitwara. So hari n'igihe rero ukora gutya aka kanya ugahita ubona umu agent aza bidatwaye umwanya. So rero reka turindire kugira ngo turebe umu agent uza akadufasha mu gukora ino transaction, tugakora amafaranga tuyashyira kuri ATM, tugakora kuri PayPal tuyashyira kuri ATM. So rero reka dutegereze. Guys, nyuma yuko amaze umunota umwe wonyine bwo nari mvuze ngo reka dutegereze, mbese mbona ko hari umuntu wemeje ko ashaka kuba yabidufashamo. Nk'uko urimo kubibona nyine urabona ko mfite ama message menshi aturutse kuri PayPal n'andi aturutse kuri ATM ambwira ko hari umuntu umaye invoice, indi mbwira ko nyine hari umuntu wakiriye request yanjye. So ni ibintu biba biri fast mu kuba wabikuza ukoresheje P2P, amafaranga atakugeraho ntabwo ari nka buriya buryo bundi bwo gukoresha US Virtual Bank. So mfunguye ATM rero, tugiye kuba twakompletinga transaction. Aka kanya amafaranga arahita avaho ajye kuri ATM, ndetse iyo yakuye kuri ATM yahita yashyira kuri Binance. So iyo yamaze kujya kuri Binance urabizi ko uyakoresha icyo ushaka, urayabikuza ukaba wayabikaho, uyakoresha ibintu byose ushaka. So nk'uko urimo kubona ntabwo hakiriho ka kantu ko gutegereza, bitwaye umunota umwe gusa bise bikunda. So ndakeka rero ngiye kuba nabereka ukuntu ukomeza. Nk'uko urimo kubibona hari ama message, nkoze aha ngaha kuri kano ka button ka message, ndi kubonaho hari message 5 uno muntu yanditse ngo hello invoice sent, resend the payment email with the note. Okay, urabona ko arimo kunyandikira nyine ngo byakunze yohereje invoice, kubera ko uburyo dukoresha aha ngaha umuntu mukashiya cyangwa se umu agent ugiye kugufasha ahita yohereza invoice kuri PayPal. Iyo invoice rero iba iriho amafaranga washatse kubikuza, noneho iyo invoice niyo usubiza ukayohereza amafaranga. Iyo umaze kuyoherezaho uhita ushyiramo transaction ID. Aha ngaha reka nsubire inyuma, uhita uza aha ngaha ugashyiramo transaction ID. Aha ngaha nk'uko barimo kubidusaba, aha ngaha niho uza ugashyira transaction ID. Iyo umaze kuyishyiramo rero ako kanya amafaranga wamaze kuyohereza, uno muntu ugufashije mu kubikuza ahita abibona, agahita yohereza amafaranga kuri account yawe ya ATM, ukaba wahita unayabikuza. So ikindi rero usomye aha ngaha muri zino instruction ziri hejuru, ino notification ya ATM, iyo message ivuye kuri PayPal yuko wohereje amafaranga, ukimara kuyohereza nyine uhita uyikora resend, uhita uyohereza n'umuntu no mu agent urimo kubigufasha. Nk'uko urimo kubibona nabyo arabimbwiye, ama email ye mpita nkoraho resend kuri iyo message ivuye kuri PayPal. So rero reka njye kuri PayPal completing transaction.
urabona ko hejuru nyine barimo kumbwira ko hari umuntu wohereje invoice. So reka njye kuri PayPal yanjye ndahita mbonaho iyo invoice y'amafaranga uno muntu ashaka ko mwohereza cyangwa se amafaranga nyine mbikuje. So ahangaha ni ibintu biri fast, reka PayPal yanjye irodinge mite nkomeza mbereke ukuntu ucompletinga ino transaction. So ndakeka abantu benshi bazi ukuntu bakoresha PayPal nyine, ntabwo ari ibintu bigoye. So ahangaha rero urabona ko mfite invoice ivuye kuri Jose Jimenez. So rero ndaza nyikoreho, ndayikoraho kugira ngo nyine nyisubize. Basabye gushyiramo fingerprint, ndashyiramo fingerprint kugira ngo nkomeze. So iyo umaze gushyiramo fingerprint cyangwa se umaze gufungura iyo invoice baguhaye, uhita ubona ko barimo kugusaba kwishyura. Ukoresha PayPal balance, amafaranga ufite kuri PayPal niyo ukoresha wishyura. So iyo umaze kwishyura rero wowe ufata transaction ID ugahita wishyira muri ATM. Ako kanya transaction ikaba ibaye completed, n'uwo muntu agahita ashyira amafaranga kuri ATM yawe. Ntabwo bino bintu byakanga iyo umaze gukora transaction, ni ibintu byizewe cyane kubera ko ATM ubwayo niyo iba control, kubera ko umuntu yanze kuba yaguha amafaranga mu mediator cyangwa se hahita haza support ivuye kuri ATM. Iyo support rero niyo ihita ibafasha ikareba niba koko amafaranga wamaze kuyohereza. Iyo wayohereje rero amafaranga bahita bayaguha, kubera ko ku bantu bazi uburyo system ya P2P ikora, ni system iba irimo umutekano uri hejuru. Amafaranga wohereje n'ubundi muntu aba agomba kuba yafite kuri account ye ya ATM, kandi ntabwo yayabikuza mu gihe utemeje ko amafaranga wayakiriye. So nuko bikorwa rero, iyo umaze gushyiramo amafaranga ukayamwohereza bikaba completed, nawe aba agomba guhita ayohereza. So rero ngiye gukora kuri ino buto yanditseho pay 40 USDT, USDT yanjemo gusa 40 US dollar. Noneho nkore ahangaha kuri PayPal kugira ngo byemeze, kugira ngo ino transaction ni completing. Urabona ko birimo kurodinga, ni ibintu bitwara amasegonda makeya. Ahangaha ngiye gukora kuri complete purchase kugira ngo ino payment nyikore, nohereza hano ma USD 40. Urabona ko bikunze, payment successful. Ndakora kuri done. Noneho iyo umaze kubikora rero ugasubira inyuma, urabona ko bampaye notification bambwiye ko maze kwishyura ama USD 40, amadolari 40, ndetse na payment yabaye completed. Nk'uko urimo kubona nsigaranyeho idolari rimwe. Nkoze ahangaha kuri ino payment maze gukora, mpita mbona transaction ID. Iyo transaction ID rero ngiye kuba nayishyira muri ATM. So ndaza ahangaha kuri show payment info kugira ngo mbone transaction ID. Nk'uko urimo kubibona ahangaha hari transaction ID. Ino ID niyo ngiye kuba nakopiya muri ATM. Reka ngiye muri ATM yanjye mbe nashyiramo ino transaction ID. Iyo umaze gushyiramo transaction ID, payment ihita iba successful, igahita iba completed, ndetse usigaje nyine kurindira nk'umunota umwe wonyine kugira ngo amafaranga uhite uyabona kuri ATM account yawe. Yanshyizemo transaction ID, mpise nkora kuri continue. Ndaslidinga iburyo ahangaha kugira ngo mbikonfirime. Reka ndindire. Urabona ko bambwiye ngo you have sent. Byakunze. Ubu ngubu ndindiriye umukashiya cyangwa se no mukashiya ni umwagent wa ATM ubu ugomba guhita yohereza amafaranga. Gusa nje n'ubundi ngakora kuri kano ka buto ka email. Akangaka n'ubundi mba nshobora kumwandikira message wenda ngabikore vuba cyangwa se ayishyiraho, ariko n'ubundi ibisi ngombwa icyo ukora uhita ufata email aguhaye. Email niyo rero ugenda ugakora resend. Ufata email ivuye kuri PayPal, email iri hejuru iyi ngiyi imbwira ko nohereje amafaranga. Ino email ndayifata nkayohereza kuri uno muntu. So reka nkore, reka nandika ano magambo I received the service.
and I am satisfied. Greetings. So ano ni amagambo twandikaho mu gihe tugiye gukora forward, mu gihe tugiye kohereza, tugiye gukora resend kuri email PayPal iba yaduhaye. So ano magambo rero urabona ko ariyo ari muri instruction ya gatatu. Instruction ya mbere ni iyi, iya kabiri ni iyi, iya gatatu ni iyi. Urabona ko ano magambo ariyo Airteam idusaba kuba twakohereza mu gihe tumaze kuba twakora, mu gihe tumaze kuba twakohereza amafaranga umukashiya kuri PayPal. So rero ano magambo ngiye kuba nayafata nyine nyohereze. Ni ibintu bitwara akanya gato, uba ujya kuri Gmail yawe ukareba message ivuye kuri PayPal, ni iyi ngiyi, reka nyikoreho. Noneho iyo umaze kubikora nyine urabona ko ari message ivuga ko nohereje amafaranga. Email nyoherejeho ni iyi ngiyi, n'ubundi niyo ngiye gufata nkakora resend. So ikintu nkora rero ni ugukora forward. Ndaza muri forward, ahangaha kuri forward. Ino mail ye ni ngombwa kuyifata kubera ko niyo uba ugiye gukoresha. So ngiye gukora ahangaha kuri send email, noneho muri kuri Gmail. So ahangaha rero ano magambo yo kuri Airteam niyo ngiye kwandika. So reka njye ahangaha, ndakeka nayabuze, ano magambo nayabuze, reka ndebe. Okay, ndacyafite muri copy, reka ya pasting. Ndaza ahangaha mite mbikoze nabi, reka mbereke ukuntu tubigenza. Ndakora forward, biriya nari mbikoze kugira ngo wenda bitaza kungora, ariko uraza ugakora ahangaha kuri forward, kugira ngo ukore resend kuri ino email baguhaye. Noneho ahangaha rero nuza ugashyiramo email y'uriya muntu y'umukashiya. So email ngiyi ndaza nyikopiye ahangaha, noneho n'ubundi nze nyoherezemo ahangaha kugira ngo mwohereze email. So iyo umaze kubikora rero uhita ukora kuri send, nta bindi. Iyo umaze gushyiramo email ye ahita abona ko umwohereje email ivuye kuri PayPal. So ndakeka ni ibi ngibi, namaze gukora forward, byose bimeze sawa. Nje ahangaha kuri send mpita mbona email nyine ko nayo namaze kuyohereza. Ni ibi ngibi. Reka tujye kuri Airteam turebe ko amafaranga twamaze kuyabonaho. Ibi ngibi reka mbikuremo notification. Urabona ko nyine njye namaze kuyohereza. Ushaka wenda waza ukambwira uti okay, I sent, I forwarded, cyangwa se I resent, forwarded, payment, email. Good. Ni ibi ngibi, noneho ukarindira agahita bikonfaminga. So rero reka dusubire inyuma turebe koko niba ntabwo arabikora. Ni ibintu bitwara akanya gatoya, aba arimo gucekinga nyine kugira ngo arebe niba twayohereje koko. So rero reka mbe nkoze pause kuri ino video kugira ngo turebe ko ayohereza. Nyuma y'akanya gatoya rero ndabona payment yabaye successful. Urabona ko 33 yamaze kuba yayishyirwa kuri account yanjye. Ikindi nshobora kuza nkakora rate kuri uno muntu, tuno tunyenyeri, nkagenda nuratinga bitewe n'uko wenda yamfashije. For example, reka nshyireho 5, nkore rate 5 stars. Ibi ngibi nabyo nyine bimuha opportunity yo kuba yakorera abantu benshi, kandi mu gihe nyine akorera abantu neza ushobora kumuha amahirwe yo kujya abona offer nyinshi zo kuba yafasha abantu mu kubikuza. So urabona ko now amafaranga yamaze kugera kuri Airteam, ama USD 38. Urabona ko amaze kugera kuri account yanjye ya Airteam, ndetse kuri PayPal ubu ngubu mfiteho rimwe ryonyine kubera ko amafaranga yose yavuyeho. So ubu ni uburyo bwiza cyane bugufasha mu kuba wakura amafaranga kuri PayPal uyashyira kuri Binance, cyangwa se uyashyira kuri mobile money. For example, mu gihe wenda nshaka guhita nyashyira kuri Binance, urabizi ko amafaranga yamaze kugera kuri Binance biba byoroshye cyane.
nshobora kuza nkakora aha ngaha, nkakora aha ngaha kuri withdraw. So kwadinga ni ukuyashyira kuri ATM, withdraw ni ukuyakura kuri ATM uyashyira wenda kuri MTN, kuri banki, kuri Binance. So gusa njyewe nshishikariza abantu kuba bayakura kuri ATM bahita bayashyira kuri Binance, kubera ko nibwo buryo ufata ku giciro kiri update, ndetse urabizi ko kuri Binance igiciro cyabo kiba kiri hejuru ho gatoya nk'igisanzwe. So rero nibwo buryo nkunda ko abantu bakoresha, kuko nanjye nibwo buryo nkoresha. So njye nkoresha rero ATM. Aha ngaha urabona ko hariho USDC Stellar. Ubu ni uburyo ufata link cyangwa se ufata wallet address yawe kuri Binance ukayishyiramo aha ngaha, noneho wamara kubikora amafaranga agahita yoherezwaho ako kanya nta P2P, nta gukoresha ino system ya P2P cyangwa se ubundi buryo, wowe ubwawe ukayohereza ukoresheje uburyo bwa wallet address. Nabwo buryo badacaginga menshi, kubera ko ubikuje nk'amadolari 100 bashobora gukata ibice byonyine, nazo n'ibice bingahe byonyine kugira ngo ubikuze amadolari 100. Urumva ni uburyo buri fast, kuko ako kanya ukibikora amafaranga ahita akugeraho. So njye nibwo buryo ngiye gukoresha, gusa ushobora gukoresha n'uburyo wenda bwa Binance Pay. Ukoze aha ngaha kuri search uhita ubona ko n'ubundi harimo payment methods zitandukanye. Ushobora kuza wenda ugahitamo cryptocurrency. Muri cryptocurrency harimo uburyo butandukanye. Ushobora gusacinga wenda Binance, ushobora gusacinga Binance Pay, kuko nabwo nibwo nakoreshaga bwa mbere. Gusa aho ukoresha uburyo bwa P2P bakanacaginga amafaranga menshi, ntabwo aba ari byiza. Gusa nabwo ntabwo gucaginga amafaranga arenze idolari rimwe wenda ku madolari 100 waba ubikuje. So nk'urugero ushobora guhitamo Binance Pay, urabona ko nayo irimo, wenda ugahitamo Binance Pay USDT, naho ukaba wakoresha nk'urugero tubikuje amadolari 10, ukoresheje Binance Pay yakugeraho ari 9.7. So kubera ko ni P2P, ubikuje amadolari 100 yakugeraho ari 98. So urabona ko nabwo ntabwo gucaginga menshi. Gusa ubikuje ukoresheje uburyo bundi, nk'urugero ngiye nkoresha USDC Stellar, nkoresheje buno buryo bwo for example reka kirimo amadolari 10, urabona ko nyakira ari 9.92, bankata ibice bike cyane. Mbikuje amadolari 100, bankata idolari rimwe rigeramo ni 0 n'ibice. So urabona ko aha ngaha rero ari uburyo bwiza bwo kuba wabikuza. Mbikuje 1000 bankata 992. So bankata amafaranga make cyane, kubera ko nta n'amadolari 10 ageramo mu gihe ubikuje 1000 cyose. So rero ushaka buno buryo ushobora kuza ukabukura aha ngaha, ko nibwo bwihuta cyane. Ushobora kuza ugakora aha ngaha ngo stable coin. Aha ngaha rero ushobora kuza ugakora add cyangwa se ugakora withdraw mu gihe ushaka kubikuza nyine. Iyo umaze gukora aha ngaha kuri withdraw, ushobora kuza ugahitamo stable coin waba ushaka, USDC, APY, USDC, USDT. Njya nkoresha USDC kubera ko niyo nabonye imeze neza kandi badacaginga amafaranga menshi. Nkoresha Stellar, nawe ushobora kuza ukabikora, bakagusaba ni process ucamo, bakagusaba gushyiramo link yawe, wallet address yo kuri Binance cyangwa se ya Stellar ushaka ko amafaranga yoherezwaho, then ugahita uyohereza ako kanya. Ntabwo bitinda iyo umaze kuba wabihuza, ni ibintu biri fast. So rero reka mbikore, nkore kuri reka nkore Stellar kugira ngo mbikuze, mbanze mbereka ko nyine ari ibintu biri fast kandi ni ibintu byizewe. So ngiye kuba nabikuza amadolari 10. Reka mbikuze ama USDC 10. Nkore aha ngaha kuri continue, kuri direct. Ukoresha uburyo bwa direct nibwo bwiza aho kugira ngo ukoreshe P2P. Buri direct amafaranga ni wowe uyibikuriza ako kanya ku giti cyawe, nta muntu usabwe kuba yazanga bigufashe. Ukoresha wallet address ukayohereza amafaranga. So njyewe rero nashyizemo wallet address yanjye ngiyi. Ushobora kuza ugakora aha ngaha kuri add new configuration. Aha ngaha bakagusaba gushyiramo wallet address yindi. Aha ngaha ushyiramo ijambo cyangwa se izina, uburyo wayita ni izina ryayo, none ukaza ukayipestingamo aha ngaha. Aha ngaha ugashyiramo uraza ugashyiramo wallet address aha ngaha yawe ya USDC Stellar, noneho ugashyiramo
memo urayizi nyine ko nayo baza kuyigusaba, iyo umaze kuyishyiramo ukora save, iyo umaze kuyisevinga uhita uyibona aha ngaha ukaba wayikoraho, noneho bakagusaba gukora continue uhita uyibona aha ngaha wallet address memo ngiyi, ugahita nkora continue. Iyo umaze kubikora rero bahita babiguha nyine ukabanza kubicekinga, bakaguha information ukabanza kuzicekinga, urohereza 10 wakira 9.9 kabiri, uhita ukora kuri submit request. Nk'ubu ndabikoze submit request, ndabizi ko bitagiye gutwara nta n'umunota ugeramo, wenda reka ino notification iri hejuru mbanze nyikuremo, niriya yambwiraga ko nyine payment yabaye completed, ko amafaranga amaze kugera kuri ATM yanjye. Ahangaha rero barimo kuyohereza amafaranga, ni uburyo nyine buri fast, amafaranga arimo kugeraho, ntabwo nshaka guclosinga ino page kugira ngo mbanze mbereke uburyo biri so fast. Urabona ko bise bivamo ntabwo bitinze, urabona ko bibaye completed. Iyo bibaye completed uhita ubona message nyine notification ya ATM ikubwira ko byabaye completed, ndetse ngiye kubona n'indi message ya email cyangwa se ya Binance imbwira ko nabwo amafaranga amaze kugera kuri Binance yanjye. Ni uko rero bikorwa, ntabwo bitinda mu gihe ushaka kubikuza, nk'ugiye nkoze refresh ahangaha urabona ko hasigayeho 28 kuko 10 imaze kurikuraho. Rero ku bantu batazi ukuntu babikuza amafaranga kuri Binance, iyo mumaze kugera kuri Binance ageraho ari USDC, kubera ko USDC murabizi ko n'ubundi ibingana n'idolari rimwe, USDC imwe ingana n'idolari rimwe, biba bingana n'idolari n'ubundi cyangwa se USDT. Ikintu ukora kuri Binance urakonvatinga USDC ukazihinduramo USDT, ukaba wahita uzibikuza bisanzwe ukoresheje P2P. Ku bantu batazi kubikuza muri P2P nabwo nakoze video ibyerekana, ushobora kuza kwisanga muri description, ukaba wabikora nyine ukaba wayabikuza uko ubishaka. Ngayo nguko ni uko nguko ubikuza amafaranga uyakuye kuri Binance, uyakuye kuri PayPal, uyakuye kuri PayPal ukayashyira kuri Binance, ukaba wayakura kuri Binance uyashyira kuri mobile money. Ngiyi notification ya mbere, urabona ko bidatinze imbwira ko deposit y'ama USDC 9.3 arimo kuba yajya kuri account yanjye. Ni 9.2 nohereje n'ibindi bice birengaho, gusa nyine urabizi ko Binance ihita ikora round off igahita yerekana nyine ibice iyo birenga ibice 5. Ngizi notification zimbwira ko amafaranga kuri Binance amaze kongeraho, amafaranga amaze kujya kuri Binance. Ni uko ubikuza amafaranga uyakuye kuri ATM ugahita uyashyira kuri Binance, cyangwa se ukayakura kuri PayPal ukayashyira kuri Binance. Hari n'ubundi buryo muri ino porogaramu uyakura kuri PayPal direct, ahita ajya kuri yakura kuri PayPal ahita ajya kuri Binance direct ukoresheje P2P, nabwo birakunda. Mukasha kahita bigufasha akakura kuri PayPal direct atiriwe aca kuri ATM agahita ajya kuri Binance, nabyo birakunda. Wenda nzagenda nkora izindi video mbereka uburyo ino porogaramu ugenda uyikoresha ibintu nk'ibyo ngibyo. Gusa ndakeka wenda abantu batari bazi ukuntu babikuza kuri PayPal bashyira kuri Binance, ino video ibafashije. Rero reka ngorozingi ahangaha, nzagenda nkora izindi video ndakeka nazo zizagenda zibafasha. See you in the next video.